ikaze kuri Kwizera Yesu TV, televiziyo ifite icyicaro muri Amerika. Tubahaye ikaze kugira ngo mukurikire ijambo ry'Imana. Reka duhe umwanya umuvugabutumwa, ndabifuriza kuryoherwa. Amen. Ikaze kuri Kwizera Yesu TV, televiziyo ifite icyicaro muri Amerika. Turi kumwe n'umukozi w'Imana, aratangira abibwira. Tubwire n'icyo agiye cyadufitiye kuri uyu munsi. Turabararikira gukurikira no gufashwa mu izina rya Yesu. Amen. Nyitwa Mukeshimana Emerita, nzwi ku izina rya Mama Charlene. Uyu munsi turi butange ubutumwa. Mfite ubutumwa bubiri, ubwitwa Forode mu Itorero n'ubwitwa abantu ukuntu bashimisha Imana karimi ariko mu giturisho ntibagire icyo bashyiramo. Ugize uti Frode mu Itorero. Frode mu Itorero bishatse kuvuga? Forode mu Itorero bishatse kuvuga ibintu abantu batunze by'ibiforodano Imana itabahaye. Hari abantu bafite ibintu Imana itigeze ibaha bitarimo ubuhamya. Rero buryo forode mu buryo bw'umwuka imunga ubugingo cyangwa igatuma iterambere ry'umwuka ritagenda neza. Nawe urabizi ko no muri leta bajya barwanya forode kugira ngo iterambere ry'igihugu rikomeze ryiyongere. Iyo abantu rero bagenda bagira ibiforodano mu gihugu bituma iterambere ridindira. Ntago rero igihugu cyarwanya forode ngo Imana iba ariyo yemerera forode mu nsengero, kandi biragaragara ko abantu benshi bafite ibintu by'ibiforodano. Uragira uti frode ndayigereranya na ruswa. Niba abana b'abantu batemera ruswa, Imana ntago yakwemera ibiforodano. Yego, ntago ari no kuvuga ngo ni ruswa gusa, ni nka kwakunda abantu binjiza n'ibintu mu gihugu batabisoreye, cyangwa ni nka kwakundi abantu bababitse ibintu by'ibiforodano leta itazi bagenda bahishahisha. Ibyo bigereranya nk'abantu bafite ibintu batunze iwabo mu rugo b'abakristo ariko bitarimo ubuhamya, bakagira imodoka utabaza ubuhamya bwabo, bakagira amazu atagira ubuhamya, bakagira abagabo batarimo ubuhamya, bakagira amafaranga atarimo ubuhamya, mbese ibintu byinshi bakabitunga ariko Imana itabirimo. Biba ari ibiforodano rero n'ubwo butumwa nuko nabuhawe. Ubwo ushatse gukomoza ku mpano z'umwuka? Oya, ntago ari impano z'umwuka. Ni abantu bafite ibintu, nabisobanuye. Ni abantu bafite ibintu. Natanze urugero nk'umuntu ugasanga afite imodoka ariko akaba atatanga ubuhamya bwayo ko ari Imana yayimuhaye, yarayikuye mu buryo bw'amayeri n'amanyanga. Ni ukuvuga ngo ushatse kuvuga ko hari abantu batunze ibintu mu buryo batabishimisha Imana bitewe n'aho byakomotse. Yego. Oya, ahubwo simfe no kubishimisha Imana, n'Imana ntago ibyishimira kuba babitunze. Kuko ari ibintu babonye mu buryo bw'amanyanga butari mu Imana. Kumbe ushatse kuvuga uburiganya, guca hirya no hino batandukira ijambo ry'Imana. Ni ukujya gushakisha ibintu, bagashaka ibintu bakabitunga mu buryo butemewe. Ijambo ry'Imana ribivugaho iki? Ijambo ry'Imana icyo ribivugaho ni uko umuntu agomba gutunga ibintu nyine birimo ubuhamya, bagashakisha ibintu byanyuze mu nzira nziza nk'abakirisitu nyine, kuko ubundi biba bivuga ku bakirisitu bonyine. Urakoze, reka tuguhe umwanya utugezeho dukomeze ubutumwa. Reka dukomeze gutanga ubu butumwa. Tugeze kuri episode ya 9. Ubutumwa bwitwa ngo forode mu Itorero. Turareba muri Amose ibice byaho 4, umurongo wa 14, ibice 5, umurongo wa 14 muri Amose. Hanyuma turebe ijambo rijyanye n'ubu butumwa. Dusome. Mushake ibyiza mwe gushaka ibibi kugira ngo mubeho, nibwo Uwiteka Imana Nyiringabo izabana namwe nk'uko mwibwira. Reka dusubiremo mu izina rya Yesu. Mushake ibyiza mwe gushaka ibibi kugira ngo mubeho, nibwo Uwiteka Imana Nyiringabo izabana namwe nk'uko mwibwira. Imana ishimwe. Ndashaka kubagezaho uyu munsi ubutumwa bwitwa ngo forode mu Itorero. Forode mu Itorero ni iki?
Imana yashatse kuvuga iki, yashatse gusobanura iki, forode ivuze iki. Mureke mbabwire iyi ni episode ya 9 tugezeho, kuko episode ya 8 yarasohotse ejo bundi. Ni ubutumwa tugezeho bwitwa ngo forode mu itorero. Forode ni iki? Imana impuba ubutumwa bwa forode mu itorero ni uko abantu bari bakabije cyane kwishakashakira no kwiteza imbere. Kwiteza imbere ntago ari icyaha, ariko bakageramo no bakagezamo no kwirwanirira, hanyuma bagashakisha uburyo ki bagera ku bintu kandi Imana itigeze ibibaha. Ndashaka mukurikire neza ubutumwa bwitwa forode mu itorero. Imana yarambwiye ngo forode ni ibintu abantu bafite bitarimo ubuhamya, ni ibintu abantu batunze bitarimo ubuhamya Imana itigeze ibaha. Kandi nagira ngo mbabwire ngo Imana ibishaka yuko kuva ku rukweto wambara ukazamuka ukagera ku ishati wambara, ikintu cyose utunze iwawe ibishaka ko nta manyanga abarimo. Rero hari ijambo rivuga ngo murabikora nk'abihorera mukibwira ko mpwanye namwe, ngo ariko ngo nzabifata byose mbishyire ku mugaragaro ngo uko bikurikirana Imana izabitumurikira. Nubwo mubona Imana iceceka, ariko burya Imana irareba kandi izi ibintu byose. Abantu bicaranye ibintu bitarimo ubuhamya, ibiforodano biruzuye mu nsengero, ibiforodano biruzuye, usanga abantu bicaranye ibintu bya forode. Niyo mpamvu hari n'uwo wabaza ngo iyi modoka wayikuye he, ntabe yagusobanurira aho yayikuye, kuko atari ahantu heza itigeze inyura mu nzira y'umucyo. Abakristo rero hari ikintu mukwiye kwitondera, mukwiye kugenda uko Umwami Imana abishaka. Hari ijambo twasomye rivuga ngo muharanire gukora ibyiza, ngo no gushakisha ibyiza, ngo kugira ngo mubeho nk'uko mubyifuza. Ntukifuze kubaho mu buzima bwa forode, ntukifuze kurya ibiryo bya forode, ntukifuze gutunga amafaranga ya forode, ntukifuze imodoka y'inforodano, ntukifuze kuba mu nzu ya forode, ntuzambare inkweto z'inforodano, ntuzambare ijipo ya forode, ntuzambare umva ntuzagira ikintu utunga cya forode, ntugatunge telefone y'inforodano. Reka nkubwire, n'ubushumba bwawe ntibuzaba ubuforodano, n'ubupasiteri wirinda bwa forode, n'ububi bishopu bwawe wirinde ubuforodano, wirinde kuba umuforode w'umuhanuzi, ntuzatunge forode uri umuvugabutumwa, ujye ugendana ibintu birimo ubuhamya. Imana yarambwiye ngo ije gusaka forode. Kandi mureke mbabwire, ntabwo Imana ari injiji. Imana mwayigize injiji mukumva ko mu nsengero hagomba kubonekamo ibintu byose mushatse by'amafuti n'amanyanga, ariko nk'uko leta igisaka forode ikanarwanya forode, ntabwo Imana ari yo izemera forode mu nzu yayo. Rero nashakaga kubwira abantu bafite ibiforodano ngo mube mupfukama mumanika amaboko musaba Imana imbabazi, kuko ibiforodano abantu benshi mufite ibintu bya forode, mufite ibintu bitarimo ubuhamya. Urugero natanga kuri forode, tujya tubona abantu ngo barakize, ngo bateye n'imbere, ngo bazamuwe mu ntera, ukumva ngo babaye ababosi, ngo babaye abacuruzi bakomeye. Ni abakristo ndi kuvuga, abapagani bo badakijijwe, ibyo muzazira n'ibyishi ni mudakizwa. Ibi ndi kubibwira abakristo, kuko sinabwira umuntu udasenga ngo areke ibiforodano kandi Imana asenga ibimwemerera. Ndibwirira umuntu w'umukirisitu wakiriye agakiza, akakira Yesu nk'umwami n'umukiza, nkakubwira ngo aho bahahira siho kwe guhahira, aho bashakira siho kwe gushakira, cyane ko aho babonera ntago ariho wowe ubonera, naho barangurira siko murangura kimwe, nuko bacuruza siko mucuruza, n'iminzani yabo ntabwo ikwiye kuba nk'iyanyu. Nagira ngo mbabwire ngo ibintu by'abakristo ni ibintu binyura mu kuri no mu mwuka. Nagira ngo nkubwire ngo ntuzabishinge, kuko Imana yabibemera guteka imitwe bagatera imbere, ariko Imana ya Isiraheli ntabwo ijya yemera abantu batunga ibintu bitarimo ubuhamya. Ujya kubona ukabona nk'umukobwa, ni urugero afite touch
igura nk'ibihumbi magana ngahe. Wakitegereza uko abana nta kazi agira. Wakitegereza iwabo ugasanga barya ari uko bibagoye. Ukabona ahinduranye imyenda buri munsi, ukabona abafite amashakoshi se nakubwira, ugasanga urukweto n'inzara birajyana, ugasanga kwa fiye ibintu byose aba yajyanishije, n'umukobwa uhagarara yagenda ugasanga yambaye ibihumbi magana ngahe, ngo kandi n'umukirisitu wajya kugenzura bya bintu yambaye ahantu yabikuye. Ugasanga si Imana yamwishimiye ngo ikoresha abantu babimugezeho, ahubwo ugasanga yirirwa akura ibyinyo, agakura ibyinyo ngembona, ibyinyo mwabimazemo n'ibijigo mbona muzabiranduramo. Ugasanga umuntu ahagaze yatetse imitwe kuri uyu, yatetse imitwe ya ngaho bashuga dadi, ngaho abasaza, ngaho ahantu hose yagiye ari umwesikoro. Ugasanga afite ibintu ahagaze neza, abayeho neza, ariko ugasanga ibintu ni ibiforoda nafite kandi ari umukirisitu. Imana iturinde forode. Imana izazisake forode. Reka mbabwire forode. Hari igihe usanga umuntu yicaye akabeshya ku Imana imutunze. Ntimubone, reka nitangeho urugero. Nawe mvuze, ni njye wivuze. Ntubona ukumbayeho, hari abantu benshi bibaza mama Charlene akuraho amafaranga. Ubundi usibye Imana izaho nirirwa naho ntaha, nanjye ushobora kugira ngo hari aho niba. Ariko ibi byose Imana yo mu ijuru nababwiye ko ifite video, ama video y'iby'abantu bakorera hatagaragara, kandi ifite n'ama audio yabyo. Imana niyeze ko abantu babayeho, nanjye nzabisobanura. Ibitenge mpinduranya nzavuga uwabimpaye, n'inkweto nambara, n'amashakoshi, n'inzu ibihumbi magana ngahe nicayemo, n'abana batanu ntunze, n'abana biga ku bwanjye, nta bindi bintu birenze, nanjye nzabisobanura kandi niteguye kubisobanura. Nawe rero reka nkubwire. Hari abantu bicara bakavuga ngo ni Imana ibatunze, kandi batunzwe n'ubugegero, batunzwe n'ubugegezi, batunzwe n'ububandi, batunzwe n'ubwesikoro, batunzwe no kubeshya. Tinguriza ntuyasubiza uwayakugujije. Ugasanga umuntu arya kubera ububandi bwe, umuntu akaramuka kubera ububobo bwe, ayo kwishyura inzu yirirwa ateka imitwe, hanyuma mukabeshyara Imana ngo irabatunze. Hanyuma nawe ucunge, ucunge koko Imana ije gusaka forode. Izareba amazu umwishyura, irebe nimba ari yo iyabishyurira. Kuko namaze kumenya bashuga dadi bakata ahantu ku ruhande, bakaza ninjoro nyine hatabona, akagusigira y'inzu, ni ukuri naho abantu batabireba. Ariko Imana izakubaza iyo nzu wishyura n'indu yo kwishyurira, mbese ni amaboko y'Imana akuramburiweho, mbese ni ineza y'Imana, cyangwa uriyeranja kugira ngo ay'inzu abone, uriyeranja kugira ngo minerivare ziboneke, uriyeranja kugira ngo ubone igishoro. Ubutunzi ufite wabukuye he? Iterambere ryawe n'Imana iririmo. Imana ije gusaka forode, kandi izasaka forode ahantu hose. Reka nkubwire, umuntu aricara ati ngewe muri iri duka ryanjye harimo miliyoni zingahe, nta kibazo. Izazireba izo miliyoni ufite nimba ntabo wambuye kandi uyafite. Niyo forode ndi kubabwira. Kwicara mu mamiliyoni atarayawe, warambuye abantu b'isi yose, umuntu akakuguriza ntumwishyure, ukanezezwa n'uko ufite amangazini ya miliyoni izo ngizo, Imana irazirebe nawe aho wayavanye. Niyo modoka wicayemo, irajirebe nimba ari Imana yayiguhaye, cyangwa nimba wariyeranje ukayitunga. Aya mayetaje muri kwirirwa mwubaka ngo muri abakirisitu, Imana izareba aho. Nimba warayakuye muri banki ntacyo bitwaye, ni ukuri. Kuko guguza nta cyaha kirimo. Ariko nimba waratetse imitwe kubaka amazu, Imana ije gusaka ibiforodano, ije kureba ubutunzi bwanyu aho mwabukuye. Nimba ubutunzi mutunze bwaravuye ku biganza by'Imana, Imana ije kureba forode. Ije kureba forode. Mureke mbabwire, Imana yarambwiye ngo izasaka forode, irebe perime za forode, izareba diplome za forode. Ntimuzicaranye mwicaranye forode z'amaperime, mwicaranye amadiplome ya forode. Imana izazirebe perime ufite, izayireba, kuko aho polisi itareba na ribu, Imana irahareba. Imana irahareba. Izazirebe diplome ufite nyiramwi, izazirebe nimba nta kantu watanze bakayiguha. Burya leta irasaka, barasaka bakagira aho bagarukira, ariko aho bagarukira Imana ni ukuvuga ngo ibisambo byarokotse ipingu, ntago bizarokoka
ibiganza by'Uwiteka. Mwisuzume ku gatono kanini ujye witu wifuza kuba mu buzima Imana izi. Umva, wicare ku biryo byawe, umva amasorori yawe uyatereke hano, ariko uziko birimo ubuhamya. Nibiba birimo ubuhamya, ujye wicara ubirye ibyo gutinya amavuta ubireke. Urye unwe urumva kuko ni Uwiteka wabiguhaye. Kandi reka nkubwire. Reka nkubwire nimba ibyo wambara ari Imana ibigo ujye ubyambara wigendere uberwe nta kintu bitwaye kandi modoka ufite nimba ari Imana yayiguhaye ujye ukatavura neza ugende nta kibazo ufite n'inzubamo nimba ari Imana nta bugegezi burimo ujye uyibamo uryame wiziguye ariko umuntu uziko afite ibiforodano ujye umanika ibiganza hakirikana Imana itaraza forode reka mbabwire abantu bicaranye biforodano ujye kona umuntu ngo ni umudiyakoni kandi afite ubudiyakoni bwa forode ugasanga umuntu ngo ni umushumba kandi ari ubuforodano undi ngo ni pasiteri kandi ari ubuforodano undi ngo ni mwarimu kandi ari forode amapeti mwimanitseho y'ibiforodano ngaho ubu bishop bwa forode ngaho ngo mugira namazina noneho sinkimenya kuyasubira amateye ubwoba umva reka mbabwire ibyo binyenyeri mwagiye mwimanikaho uzarebe nimba atari ibyo wagiye foroda nusanga atari forode ujye ubahura umukozi w'Imana wemye ariko nimba uziko ari biforodano ubu yamanika Imana itaraza Imana irashaka ko abakristo babaho mu buzima bwo gutunga ibintu birimo umugisha kandi mureke mbabwire uzi kugenda mu modoka uzi uko nta mana yayiguhaye utaranatse n'inguzanyo nibura ngo uyigurire uzayishyure ahubwo ari uburyo bw'iteka mitwe uzi ukuntu ngenda n'umutima ese wundi ubwo imodoka igukubise wumva wajya hehe Imana iturinde forode. Nagiye mbona abantu benshi bafite forode. Nagiye mbona abasore bacu bamwe benshi ugasanga umusore rwose arajya kubwiriza ari uko ababwiye ati murampe jana. Iryo jana rero reka nkubwire. Iyo bari guhaye ukagura mu rukweto urwo rukweto n'uruforodano. N'uruforodano. Ariko agiye wicara ko Imana izi ko ibirenge byawe utagomba kugenza ibirenge Kigali bakubwiye yuko Imana yaremye umuntu ikarema ibirenge. Ntizi ko bigomba kujyamo inkweto. Iyaremye ibirenge izi ko bigomba kugendamo inkweto iyaremye nda izi ko hagomba kujyamo ibirayi ntaki imana n'umuhanga n'umunyabwenge ntago muyirusha ubwenge yaraturemye izi ko bidukwiriye izi ko imodoka ari ngombwa n'amazu n'ukuri imana igitugabirika duha ibintu by'umugisha kandi by'umumaro rero mwirinde forode abagabo banyonyomba babazaniye za envelope mwabagore mwe Hanyuma mukagenda ngo ni Imana ibatunze kandi banyonyombye ninjuru nizo forode ndi kukubwira. Abantu benshi mwicaranye biforodano. Ugasanga umuntu yicaye ku kazi ngo Imana yamuhaye akazi kandi yarahiritseho mugenzi we wagakoraga. Impaya ngaya tuzamwirukana tukagushyireho. Iyo wirukanishije umuntu ku kazi ugasigara ugakora ako kazi nako ni agaforodano ntago ari Imana ikaguhaye. Niyo forode ndi kukubwira mujye mutunga ibintu birimo ubuhamya kandi reka nkubwire aho kugira ngo ugire ibya mirenge bidafite umuhamya uzigirira ibintu bike ariko birimo ubuhamya manije gusaka forode abantu bafite forode mube mumanika amaboko musaba Imana imbabazi mwirinde gutunga ibintu bya forode ibintu byawe byose bibemo ubuhamya ubike diplome iri mu buhamya ubike perime iri mu buhamya provisoire yawe ibe mu buhamya wiryamire mu nzu ifite ubuhamya nimba unakodesha amafaranga wishyura ku kwezi abe mu buhamya kuko namenye neza ko na shitani hari abantu ajya atera inkunga shitani se waroroshye shitani agira amafaranga agira imyenda shitani agira amazu agira amamodoka burya nawe arabifite kandi iyo umwemere yarabiguha mwirinde rero mutunga ibintu birimo ubuhamya igishoro cyawe kibe mu buhamya iduka ryawe ribe mu buhamya nk'ubu mufite abagore b'abaforodano abandi mufite abagabo b'abaforodano ese ubundi iyo utwaye umugore w'abandi ukagenda ukamwita uwawe ugira ngo abo bagore baforode n'abagabo baforode imana ntibaze ubusa imana yaremye abantu yanane iratuza imana Nimba uzi ko ufite umugabo w'abandi ni forode subiza iby'abandi nimba ufite umugore w'abandi subiza iby'abandi nimuve mu buzima bwa forode Imana ije gutesha agaciro forode ibi foroda ni Imana izabitesha agaciro bizabashongera mu ntoki bizatumuka bizamera nk'ivumbi bizamera nk'umuyaga bizagenda kuko Imana irashaka ko abana bayo batunga ibintu birimo ubuhamya
kandi nagira ngo mbabwire ngo ibintu shitana bashukisha n'Imana irabigira. Hari igihe shitana gushukisha ibirayo ukibwira yuko Imana idahinga. Shitana ajya gushukisha inota tukibwira yuko Imana itazigira irabigira byose. Imana irabigira. Ntakagushukisha inzu Imana nayo irubaka. Ifite amagorofa. Shitana gushukisha umugore Imana irabafite, ntakagushukisha abagabo Imana irabafite. Ubu rero mwicaranye abagabo b'abaforodano muricaye ngo muri abakozi b'Imana itonde Imana izasaka ibiforodano mufite. Erego babagabo badamaraye mu ngo z'abandi n'abagore badamaraye ku bagabo b'abandi ngo muri abakirisitu ngo muri abagenzi bajya mu ijuru Imana ije gusaka ibiforode mu nzu zanyu. Hanyuma rero wa mugore we nimba uzi kufite umugabo w'abandi busubiza iby'abandi Imana itaraza gusaka forode. Busubiza iby'abandi. Mwicare mwihesha amahoro ngo mwarasezeranye ye wenda muzasezeranire mu kirere ngo mwarasezeranye ngo mwasezeranye ngo imbere ako muzi kwimeza neza. Ubu nifite banyira mwiza rero nikundira umuntu akimeza neza n'umutware wanjye twarasezeranye. Ese umugore wa mbere nta masezerano bafitanye muri leta no mwitorero ninge twasezeranye umva nkubwire nyiramwe wenda uzasezeranire mu kirere nimba uzi kufite umugabo ufite umugore ubusubiza iby'abandi ngo mwarasezeranye yego di ariko ubundi mwari mwamenya amarira y'abagore n'abana babo uzu umugore iyo yashonje n'abana be umugabo yaramutaye ayo marira n'umwaku umva n'umukasiro n'iterambere wageraho. Hanyuma mujugunye forode, mujugunye ibiforodano, mwifuze gutunga ibintu birimo ubuhamya. Mwifuze gutunga ibintu birimo umugisha, mwifuze gutunga ibintu birimo umumaro, mwifuze gutunga ibintu nta mitima ibarya, mugira amafaranga aturutse ku Mana, mugira ubuzima. Ntimukifuze gutunga ibintu bitarimo ubuhamya. Ntukumve yuko uzajya urya ari uko wiyeranje ngo nabibone mu nzira zitari nziza z'imivumo. Imana ibarengere, Imana ibatabare, Imana ibarinde forode. Abakristo nimwirinde forode. Kuva none aho Imana itaraza gusaka wowe isake. Hanyuma ngaho twatangiye isake. Winjire mu mangazini yawe wisake. Ubirebaho wabipanze bimanitse. Ureba yawe arimo na ya forode arimo. Ubwire Imana uti mbabarira. Ibiganza byawe nabigize bito kandi nibirebire. Ubwire Imana uti mbabarira uti ibi bintu nubwo mbicuruza harimo ibiforodano. Reka mbabwire. Ubundi mwari mwabona polisi yo yatuzindukiye asubuye. Ikaza mu gisinziriye. Reka mbabwire izabatungura Imana. Iyo bari busake ibiforodano bya biforodano mubika mu ngo zanyu. Ntago babateguza. Hano nari ntuye rero polisi igeze ihaza nje sanga abantu bose ngo mu masharire aho iwanyu ntibahageze shan twebwe iwacu intari ku iwanjye baza kuhamara iki Imana irabizi ko nta rumogi mbika irabizi ko nta mbundiri iwanjye irabizi ko nta bintu by'ibinyanga rwose no kwabanza indukira baba bampoye ubusa bajye bagenda birugo babasaka mwebwe babafite ibyo babakeka Imana izazi dutunguye izaza mu nzu zacu izareba ibiforodano tubitse Imana ije kureba forode ije kureba ubuyobozi bw'ubuforodano ije kureba abahanuzi ba forode uvuga ngo mwambaraga rugabire murambara amacongo izaza ireba ayo macongo aho mwayavanye ngo musigaye mwambara udukote tw'udusimoro size uramenye biba ari umugisha Imana iguhaye twirinde forode mu byiciro byose dutunga ibirimo ubuhamya dutunga ibintu Imana irimo ni ibintu by'umugisha ni ibintu utunga ukishimira Imana y'amahoro ibahe umugisha ndumva ashaka yuko dusenga ndashaka yuko dusenga tukabwira Imana ngo nitubabarire forode Imana itubabarire forode itubabarire iturinde gutunga forode kandi tugiye kumanika amaboko muri aka kanya humura Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi kandi Imana iracyafite imbabazi nyinshi tugiye kuyicira bugufi muri aka kanya bwira Imana uti mbabarira ibiforodano ntunze Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi Imana ifite umutima w'urukundo Imana ifite umutima w'imbabazi
ubwira Imana uti mbabarira Forode, mureke dusenge mu izina rya Yesu, ducire Imana bugufi tuyubahe, Imana ifite ubutware n'ubushobozi, Imana ifite imbaraga zitarondoreka, wambaye icyubahiro no gukomera, ugira neza bugacya bukira, uri umukozi w'umuhanga ku bugingo bwacu, intego ufite niyo kweza umugezi no umugeni no kumutunganya, intego ifite ni ukugira ngo dutungane ku gato no ku kanini, niyo mpamvu uri Imana imenye ibidukwiriye kandi n'ibyatugirira umumaro. Uyu mwanya umaze kuvugana natwe ngo nitwirinde gutunga ibintu bitarimo ubuhamya, twirinde gutunga Forode, kuko uri Imana iza aho turana naho twirirwa. Baguciriye bugufi Mwami, imbabazi zawe nize bagereho, imbabazi zawe zigere hafi na kure. Umuntu wese ugucira bugufi ku bw'ubu butumwa, umugirire imbabazi kandi umugirire umumaro muri aka kanya, uguhindukirira umwumve. Urakoze, ndagushimye cyane. Cyubero n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana rero nibahe umugisha cyane, mbifurije amahirwe masa yo gutunga ibirimo ubuhamya. Nimero zanjye za telefone ni 0785 4 2 6 6 8. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen.